ayo mashyi na ya chapitre y'umwaka mu nzu y'ibitabo muri ka gace twahariye ubuzima chapitre yatowe n'abantu benshi ni ya yindi ijyanye n'uburyo abana hari igihe bageramo akagirira ibyumviro bidasanzwe umubyeyi we iyo chapitre niyo yabaye iyo mwaka mu nzu y'ibitabo muri ka gace twahariye ubuzima bivuze ko ikiganiro cy'anyuma tuzakora muri uyu mwaka tuzavuga kuri izo chapitre z'umwaka gusa hanyuma dusoreze kuri ijambo ryahindura ubuzima ry'umwaka iyi chapitre rero nayo twayirebe hamwe burya uko umwana agenda kura hari faze anyura mu twarabibonye yagize imyaka hagati y'2007 anyura mu kiciro bitiriye complexe de dipe bivugwa ko muri iki gihe umwana aba ari gukora ubushakashatsi bwe buherekejwe n'amatsiko abafite aho bamaze kuvumbura ko igitsina cye gitandukanye n'icya mugenzi w'umuhungu cyangwa se gitandukanye n'icya mugenzi w'umukobwa icyo gihe rero umwana yigereza cyane umubyeyi badahuje igitsina akamugira urukundo rudasanzwe ku buryo hari aho birenga urwo rukundo rukaba rwanakomeza kugeza umubyeyi ashobora kubyarana n'umwana we nibyo bita rero complexe de deep Complexe d'Oedipe rero wakwibaza uti ni iki nkuko nayigarutseho iyo bavuze Oedipe yamenyekanye nk'umwami uri waravutse aza gutandukana n'ababyeyi bakiri mutoya nyuma y'igihe yaje kwica se kugira ngo abane na nyina amugire umugore inkuru y'umwami Oedipus iboneka cyane mu nkuru z'Abagiriki bo hambere Oedipus uvugwamo nk'umwana w'umuhungu wahanuriwe n'umupfumu ko azica se amuziza gukunda nyina no kurarikira kuryamana nawe. Ibi rero byamuvuzweho byaje kuba impamo aho yakomezaga kwigarurirwa n'amarangamutima yo gukunda no kurarikira nyina cyane. Ibi byatumye rero agirira se urwango rudasanzwe ndetse amateka ye akavuga ko byarangiye yishe se abana na nyina nk'umugore n'umugabo. Mu nyandiko yanditswe na Sophocles mu mwaka w'1922 we abivuga ukundi ariko byose biri muri uwo mujyo. Iyi nkuru itangira ivuga ko umwami w'ubwoko bwa Tebe witwa Galayus yagiye guhanuza ku mupfumu akamubwira ko azapfa yishwe n'umuhungu we umupfumu abwira uwo mwami Layus ati umwana we w'umuhungu azakwica rwose kandi azakuziza ko yakunze nyina umubyara nyina wo dipe yitwaga Jocasta bamwe bakavuga Jocasta inkuru ivuga ko yari umugore w'uburanga bugirwa n'abake ku isi Jocasta ashakanye n'umwami Layus babyarana umwana w'umuhungu bise Oedipus. Oedipus rero ngo yavukanye ubumuga bw'ibirenge umuryango uza kumwanga uramuta. Nyuma rero yaje gutoragurwa n'umwami witwa Polybus wayoboraga ubwami bwa Corino. Uyu mwana yaje kurerwa na Polybus n'umugore we kugeza abaye mukuru. Amaze gukura Oedipe yaje gusura wa mupfumu wari warahanuriye se ko azamwica kugira ngo amenye neza iby'ubwo buhanuzi bwavugwaga mupfumu asobanurira Oedipe koko ari byo ko azica se kugira ngo abone ukuntu abana na nyina Oedipe yahise afata umwanzuro ko atazongera gusubira mu bwami bwa Layus ari bwo bwami bwa se ahita yigarukira aho ngaho yakuriye muri Corino ubuhanuzi bw'umupfumu bwaje gusohora kuri Oedipe mu buryo bumeze nk'amayobera kubera ko igihe cyarageze umwami Layus ajya kumuhiga nk'uko yari asanzwe abikora baragenze bahiga ahantu henshi hatandukanye bagera hafi y'ubwami bwa Corino aho Oedipe yari yarahungiye ndetse bavogera ubutaka bw'ubwo bwami kandi Oedipe yari amaze kuba mukuru afite n'ingabo Oedipe rero nk'uruhagarariye ingabo muri ubwo bwami yari yarahungiyemo ingabo ze zakozanyijeho n'izase wari mu muhigo birangira se Layus ahasize ubuzima nyuma y'ibyo rero Oedipe yaje gusubira iwabo mu gace ka Tebe asanga inkuru yabaye ikimomo k'umuhungu yivuganye se nk'uko umupfumu yari yarabihanuye Oedipe yaje kumenya ko inkuru z'uko yishe se agamije kuryamana na nyina zakwirakwijwe na wa mupfumu amusanga aho yari ari aramwica akimara kwica wa mupfumu Oedipe nk'umwana w'umwami yaje kwima ingoma asimbura se Layus ni ukuvuga Oedipe yavuye muri bwa bwami yari yarahungiyeho aza mu bwami bwa se ari bwo bwa bwami nyine Layus yayoboraga noneho arimikwa cyane ko Layus ari we mwana w'umuhungu wenyine yari afite yimikwa rero nk'umwami wako gace nyuma aza kwimika nyina nk'umwamikazi we bwa buhanuzi bwa wa mupfumu bumusohoreraho n'ubundi
baje rero kuryamana ubuhanuzi bwa mupfumu wabusohoye gutyo Odipe na nyina baje kubana babyara n'abana bane nyuma rero inkuru ivuga ko abantu baje kwanga ubwami bwa Odipe ariko by'umwihariko bakanga umwamikazi Jocasta kubera iyo mahano yarabaye byaje kurangira rero Jocasta yiyahuye kubera ikimwaro nyuma y'urupfu rwa Jocasta Odipe yaje guhinduka impumyi ahitamo guta ubwami bwe ahungira mu gace ka Coronus aherekejwe n'abana be barimo Antigone na Ishmen yari yarababyaranye na nyina nyine Jocasta. Inyandiko za Sophocles zisoza zivuga ko Odipe yaje gupfa ubwo isi yasamye ubutaka buratandukana buramumira nyuma za kuba Imana irinda ubutaka bw'Abagiriki by'umwihariko ako gace nyina akomokamo ka Tebe. Iyi nkuru ifatwa nk'aho ari impimbano ariko irimo isomo rikomeye cyane. Kugeza ubu ngubu ihame rya Odipe cyangwa se complexe d'Odipe risobanura umuntu wese ugirira amarangamutima umubyeyi we badahuje igitsina rimwe na rimwe ugasanga yifuza ko banakorana imibonano mpuzabitsina. Ibi rero biri muri iyi nkuru nibyo byashishikaje cyane umuhanga mu by'imitekerereze y'abantu azwi cyane nk'uburyo yazanye bwa psychoanalyze n'uwitwa Sigmund Freud niwe wabashije kubisesengura neza avuga ko umwana wese uri mu kigero cy'imyaka hagati y'ibiri n'igice n'irindwi ashobora kugira ibyiyumviro bidasanzwe byo kugira urukundo rukabije umubyeyi badahuje igitsina naho rero bihurira n'iyo complexe d'Odipe. Nubwo bikunda gusanishwa n'amateka ya Odipe ku bakobwa bisanishwa cyane n'amateka y'intwari y'umugereki yitwa Electre. Electre nawe yishe nyina agamije guhorera se kubera urukundo yamukundaga. Yeah, birumvikana ko zenda kugira isano ariko zose isano ririmo niko akunda umwana w'umukobwa ashobora gukunda se cyane kugeza ubwo yica nyina cyangwa se umwana w'umuhungu akica se kubera gukunda nyina cyane noneho hakiyongeraho n'ibyiyumviro byo gushaka kuryamana nawe. Uko umuntu akura hari ibice by'ubukure bw'ubuzima niba ariko nabivuga ariko cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe umuntu agenda nyuramo mu rugo rwego rero iyo umuntu amaze kurenga gato y'imyaka ibiri ashishikazwa cyane no kwifuza gukundwa no gukundwa kaza n'umubyeyi badahuje igitsina aho umuhungu aba afitiye nyina urukundo rwinshi mu gihe umukobwa we aba afitiye se urukundo rwinshi. Umuhungu arakarira se kubera gukunda nyina umukobwa nawe akarakarira nyina kubera gukunda se. Ibyo rero biva yuko umuhungu aba abona ise amubuza gusabana na nyina mu gihe akana kagakobwa nako kaba kabona nyina ukabyara asabana na se bikakabangamira. Hagati y'imyaka itatu n'itanu umwana ababazwa nuko ibyo yiyumvamo atabasha kubyereka umubyeyi badahuje igitsina nk'uko bikwiriye. Hari igihe bibaho ko habaho complexe de castration nk'uko Freud yabivuze. Icyo gihe umwana arota nabi cyangwa se akaba umunyaburakari ibyo byose rero aba yumva umubyeyi bahuje igitsina ari we nyirabayazana kubera ko amubuza gusabana n'uwo badahuje igitsina. Gusa nanone bikunze kubaho nko mu miryango wenda itandukanye aho abana b'abakobwa bisanzura cyane kuri base ugasanga nibo bakina nabo nibo babwira ibibazo byabo n'ibyifuzo byabo kurusha uko babibwira ba nyina. Iyo umwana rero akivuka aba akeneye nyine umuntu umwitaho kenshi rero urukundo rw'umwana n'umubyeyi rwubakwa cyagihe aba muteruye akivuka. Abahanga mu by'imitekerereze rero cyangwa se mu bijyanye n'imikurire y'umwana harimo n'abandi bagiye babisobanura nka ba Klaus na Kanell muri mwaka w'1995 batangaje ko iyo umubyeyi akimara kwibaruka biba byiza ko bamuha umwanya uhagije akagumana n'umwana w'igihe kirekire cyane cyane umubyeyi w'umugore. Muri icyo gihe rero haba hari kubakwa ipfundo ry'urukundo hagati yabo bombi ariko uko umwana agenda akura urwo rukundo yubatse hagati ye na nyina rushobora noneho kuvaho rukaba n'urwango ahubwo uwo mwana akaba yararikira se mu gihe ari umukobwa. Ku myaka rero ibiri n'igice nibwo umwana atangira kumenya ibijyanye n'igitsina cye bityo agatangira kuba yakifuza kumera nka se cyangwa se nka nyina bitewe n'uwo badahuje. Hari igihe biva mishya rero aho usanga umukobwa afuhira se umuhungu nawe agafuhira nyina nk'uko nabivuga garuguru iba ariko nta munyenye na nye biteye kubera ko uko umwana agenda akura agenda amenya agaciro k'ababyeyi bombi. Arushashatse bwagaragaje ko urukundo rw'abana akenshi rushira ku myaka irindwi. Umwana yagize imyaka irindwi urukundo rw'abana wenda ku mubyeyi runaka wihariye rushobora kugabanuka noneho akabakunda bombi buri wese akamenya agaciro ke mu muryango. Gusa ariko ubundi bushakashatsi bukavuga ko hari igihe uru rukundo rw'abana n'ababyeyi bawe iyo rukomeye cyane
hari giye bigera umwana ashakana cyangwa se ashora kuryamana n'umubyeyi we. Benshi mu banditsi bagaragaza ko ababyeyi b'abagabo ari bo bakunze gukina cyane n'abana, bikaba bya bimpamvu nyamukuru ituma kenshi abakobwa bikundira base. Gusa Sigmund Freud we avuga ko ari ibintu bigoye ko bisobanura, ariko mu mikurire y'umwana w'umukobwa yigira gukunda kuri se, akaba yakiga kuzaba umufasha mwiza agendeye ku rugero nyina muha, n'abahungu nabo bikabuko bakigira kuri base. Fred avuga ko atari ihame ko abahungu bose bakunda ba nyina cyangwa se abakobwa bagakunda base, ko ahubwo ari ibintu byizana mu miterere y'umuntu. Sigmund Freud avuga ko atari ibintu umwana yishyiramo, ahubwo arabikurana, ndetse no gusobanura impamvu y'icyo kintu rimwe na rimwe bikagorana, ahubwo bitewe wenda n'ukuntu yakuze nibyo bishobora kumwokama, ugasanga byabaye umusingi w'ubuzima bwe, agirira urukundo rudasanzwe umubyeyi we. Nubwo rero habaho urukundo rudasanzwe hagati y'abana n'ababyeyi badahuje ibitsina, hari igihe habaho n'urwango rukomeye bitewe n'imyitwarire y'ababyeyi ku bana babo. Urugero nk'iyo umugabo ari inkazi, avuga nabi, atongana, kurwana, umwana byamugora cyane ko yamuha urukundo rwe. No ku bagore iyo bagira imico y'uburaya, gutaha bwije, kuvuga nabi n'izindi ngeso, byose biba byagira ikintu bihungabanya ku mikorere y'umwana. Niyo mpamvu ababyeyi bakangurirwa kujya birinda intonganya mu ngo no gutonesha abana bamwe na bamwe, kugira ngo bitagira ikintu byangiza ku bijyanye n'uburyo umubano wabo n'abana umera. Abashakashatsi rero bagira inama ababyeyi kujya bagira ahantu bagarukira mu bijyanye n'urukundo rwabo n'abana, mu rwego rwo kwirinda biriya byabaye kuri Oedipe. Ibi rero bijyanye n'urukundo rw'umwana n'umubyeyi badahuje igitsina bitangira gucogora iyo umwana agize hagati y'imyaka 5 n' 7. Icyo gihe muri kamere y'umwana aba amaze kubona ko ibyo yifuza byo kuba yakwigarurira umubyeyi we bidashoboka, agatangira kwemera umwanya we mu muryango, akemera n'uw'ababyeyi be, agatangira nyine kwisanisha n'umubyeyi bahwanyije igitsina, ndetse buri mubyeyi wese akamwigiraho ikintu runaka. Umuhungu harya yisanisha na se, umukobwa akisanisha na nyina, bikagaragarira mu turimo rero abana bakora. Umwana uri muri iyi myaka aba akeneye kwitabwaho by'umwihariko, umubyeyi akita cyane ku mwana wese mu buryo bumwe, mu rwego rwo kwirinda yuko umwana ashobora guhura n'ibikomere. Iyo umwana anyuze muri ibi bigero by'imikurire ye neza, ntabwo rwose bimuhungabanya mu mitekerereze, ariko iyo abashije kubinyuramo mu buryo butari ubwa nyabwo, hari igihe bimukukiramo rwose yanakura akagira imyitwarire idasanzwe, kandi byaratangiriye muri buno buryo.